Radio umwe munsi turi kuwa gatatu tariki 28 z'ukwezi kwa munani umwaka wa 2024. Twa twinjiye muri studio za radio umwe uko bisanzwe tutumanuka twerekeza mu karere k'ibiyaga bigari, aho tuje kureba uko byifashe mu Rwanda, uko byifashe mu karere muri rusange, ndetse tunyarukire n'uburasirazuba bwa Congo turebe uko ibijyanye n'imirwano bikomeje kugenda bifata indi ntera. Banyarwanda rero nakazi nze buri munsi kubigaruka mvuga ngo chuti za radio y'ubumwe nta kintu na kimwe kigize kibacika. Iyi situation turimo tubona mu karere byose tumaze imyaka ibiri n'igice rwose tugenda tubasobanura umunsi ku munsi uko ibintu byagiye bihinduka. Ukamubona ko mu by'ukuri rero ibintu bigenda bisa nk'uko nagiye bajya babeshya abahanuzi bari abapasiteri n'ababishopu, burya barabeshya kuko iyi ntambara twabetse ukuntu izarangira. Nibuka igitangira ko nabwira ngo Paul Kagame ariko wakwirukanye kabe nta kugira inama aho kugira ngo uzatiba babigeze ahangaha, uretse no gutiba banoneho agiye no kwicisha no kumuhesha abana ba Rwanda, kuko izi ntambara ntagira utabivuze ko zizasiga ibikomere by'igihe kirekire mu muryango nyarwanda ndetse no mu karere. Reka duhere mu Rwanda turi ku bintu bihagaze, aho ubukene bukomeze kunuma, aho ubugizi bwa nabi nabwo bukomeje abashimutwa kugenda bashimutwa, bikaba bimaze gusa nk'aho bigaragara ko mu by'ukuri turimo twinjira muri bya bihe bya 93. Ku bantu bibuka neza 93 ku imishira 94 itangira ibintu byari bimeze exactement, abona ko kanya abanyana niyo situation turimo, ashobora kwibaza igihugu gihuwe nande ko abantu barimo kuri rengero abantu barimo ku disappearing kibazo ko byagenza ko byutubize kuba bari mu nzego z'umutekano. Tubizi neza ko mu by'ukuri agatsiko kari mu kangara tetekamo kwikanga icyo ari cyo cyose, kikanga ibiti n'amabuye, kandi ni mu gihe kuko ibibazo gafite ni byinshi cyane. Aho n'abagabo aho kugira ngo bi-enjoying cyangwa bishimire mu nsinzi ngo bahawe, ariko bihaye uko nabo ubwabo urabona ko babizi neza ko bari mu bibazo bikomeye cyane. Akenshi kubera kugenda bahishira n'uko ikibazo cy'u Rwanda ugiye kugira ikibazo cya ekonomi, aho mu by'ukuri twese tubizi neza ko Paul Kagame yagiye yubaka ekonomi ishingiye ku bukerarugendo, ntabwo cyari igitekerezo kibi, ariko ikibazo ni uko byose abibaza bicuritse. Ntabwo ushobora kuba ugiye kubaka ekonomi ishingiye ku bukerarugendo nurangiza ngo uteze intambara mu baturanyi, icyo gihe ubicuritse cyane rwose. Bikaba bitubwira ko mu by'ukuri abanyarwanda barakinnye turimo turayibona, kandi ni mu gihe nk'uko bakunze tubabwira ko izi ntambara Paul Kagame yateje muri Congo zizamugaruka zizamugiraho n'ingaruka, kuko akomeje kubabwira ko umuntu utafashe yakomeje kugenda arwana intambara geri mediatike geri diplomatike ndetse na geri ekonomike, aho usikabona ko rero agenda asa rwose n'ufatira muntu bita Paul Kagame na guverinoma yiwe amushyira mu nguni itari nziza, aho twese tubizi neza ko yaba UN yaba Komite Europeyene bose bagumya gushyira igitutu ku muntu Paul Kagame bati nimba utavanyemo ingabo zawe muri Congo umutekano wo muri Congo twakubwira ko zamfashije twaguha utazongera kuzibona. Ibi byose kandi kwa musoni muri izi point ngo y'imari y'igihugu cy'u Rwanda mu by'ukuri 35 byavaga mu baterankunga, buriya hari inzego nyinshi cyane, hari za ministeri nyinshi cyane zibona amafaranga agenda akajya mu kuza muri igihugu. Abongereza turabizi ko bahagaritse, hari igice bahagaritse, Abanyamerika nabo nuko, Abaholandi nabo nuko, Ubudage nabo nuko, birimo bigenda bigaragara ko iminsi iri imbere byanze kunze, cyane cyane ko bose bakomeje kugira ngo babwire umuntu Paul Kagame bati niba ugira ngo tuzabimye gukorana no gufasha igihugu cyawe ugomba kuvana ingabo muri Congo, ndetse ugafunga n'urubuga rwa politiki, ugafunga urubuga rwa politiki, ugafungwa n'izo mfungwa za politiki n'abanyamakuru ufungiye ubusa. Ibi byose kandi niho tugenda tubona ko ariho bizashya byerekeza kuko bizagenda kose azanangira kizi n'abashaka kuzatwara igihugu kugira ngo kimere nka Zimbabwe,
kujya yoje cyane kubona umuntu yahitamo kubera ubw'inyungu ze no kwikunda kuba yavuga ati kama mbaya mbaya ibiba bibe ibi byose ukabona ko mu by'ukuri twagiye tubitsiregwa n'abanyarwanda aho dufite abaminisitiri b'ibiduma bacecetse dufite abadepite b'ibiduma b'ibiragi bari aho ngaho tukagira abajenerali b'abakabadi bafite ubwoba Paul Kagame ngo yabateye ubwoba rwose ukibaza uti abajenerali 54 bagira ubwoba gute kone dufite muri cya gihugu ntawe uzi umubare wabo muri Burkina Faso byasabye kapiteni kugira ngo ahindure ibintu ariko igihugu cy'u Rwanda gifite abajenerali 54 n'abakoloni ntazi umubare ngo bose ngo niyo bari mu ngo zabo baganira n'abagore babo ngo babumva ko Kagame arimo kubumva ibintu biteye isoni biteye n'agahinda gakomeye cyane kubona niyo mpamvu bavuga ngo nta bajenerali barimo kuko abajenerali barimo ntabwo bashyirwa ku kando ikuriya ntabwo bishoboka ujye ubona abajenerali babaye ikenyege babatukira ku karubanda ngo nindindagire ibintu cyangwa ngo nibifobagane ibyo ntabwo bibaho ntabwo hari nta kintu cyo kumva umuperezida atuka abajenerali bikamugwa amahoro n'ahandi biba keretse mu bifobagane nyine nk'uko Paul Kagame yavuze buriya abivuze abizi yarangije kubahubika arabazi nyine na bose arabazi niyo mpamvu mvuga ngo igihugu cyagushije ishyano kigira abajenerali b'abanyabwoba ariko babatuma kujya kurwana no kwiba ibyo byo barabizi ariko kurengera igihugu no kuramira igihugu ibyo byarabananiye ibyo tugenda tubona ko ari ibintu bigiye kuzakomera cyane cyane kuko tumukubona ko mu isanduku y'igihugu muri BNL hari Jegera kandi turabizi neza nubwo bagumye kugenda bahishahisha buriya nkeka ko mu minsi iri imbere burya ubukene ntabwo bwihishira ni kimwe nk'inkorora ubukene ni nk'inkorora ntabwo bwihishira ujya kuryama mu gitondo ugasanga hari ubukene mu kigutegereje ku muryango rigeze kare ibintu byiza tubona tubona by'ukuri rero twari tubwira Kagame tuti nyamara Paul Kagame ufite byinshi byo gutanga ushatse watanga inda yaravuguru ukaganira n'abanyarwanda nkuko buri munsi tuvuga ko ikibazo cy'umutekano muke mu karere kizarusangira mu Rwanda abatarimo kuyibona ibi bifugisha ngo nge ngo Kagame ngo na FPR ngo ntabwo bazigira bavuga na FDL icyo gihe kizagera namwe ntabwo nigeze ntekereza ko mwari muzi neza ko muzajya kuganira na Habyarimana Arusha niyo mpamvu nkubwira ngo ni ikibazo cyo gutinza igihe ariko icyo tuzi icyo Abanyarwanda bazaganira yaba FDL yabo bandi bose aba ari bo bose turabizi neza ko icyo gihe kizagera abo bishuka ko batazigira baganira n'impunzi ziri hanze ababibeshya cyane kuko nabarya mwasimbuye ko bibeshyaga akenshi bagenda byihuta cyane ni urimo biragenda byihuta cyane kubera ko tubizi neza ko za nama za rubanda za mbere ndetse n'i Bujumbura nta kindi zigagaho zavugaga ko kugira ngo ikibazo cyo mu karere gikemuke Kongo igomba kuzavugana na 2023 u Rwanda kuvugana na FDLR Bugande bukavugana na ADF reka turabizi imvo n'imvano y'izi ntambara za bariya bagabo bose bashaka ikintu gituma bigumira muri Kongo ibyo byose turabizi neza cyane aho tuma tuvuga tuti banyarwanda banyarwandakazi igihugu cyacu kirimo kirinjira mu bihe bikomeye cyane byaba by'ubukene ndetse no mu bijyanye n'umutekano muke kuko ibyo turimo tugenda tureba izi ntambara Paul Kagame batwaramo uko bizagenda kose zizabagarukira ntabwo bishoboka ko Kagame ashaka kuzagira u Rwanda nka Ukraine niko turimo kubibona kubera ko ba imperialiste niyo kayita barimo gukinisha ariko nkeka ko n'abo bajya bavuga ngo ni ba imperialiste babirimo n'ibisambo biba bicuruza izo mafia zicuruza intwaro cyangwa zicuruza namwe y'agaciro nkeka ko ariko mu minsi iri imbere hari byinshi cyane bigiye gutangira bisobanuka aho bari abagabo ba Kigali ubwo byabumva bavuga ngo FDLR ngo ntabwo twavugana hari igihe bazashaka batakibibona ibyo twabibabwira nk'uko na Habyarimana ntabwo yigeze yatanda ko hari igihe kizagira akisanga ari kumwe na Kagame Arusha Kagame nawe rero cyangwa nabo yaba ari batariho yaba azariho cyangwa azaba atariho icyo tuzi icyo Abanyarwanda hari igihe kizagira bagira aho bahurira bicare basasa inzobe barebe uburyo igihugu cyava mu kangaratete ibi ngibi ashobora kuba bibeshya kuba wenda ari ibya kera ko tukababwira ngo kubasoma ibihe tukababwira ngo iminsi iri imbere iduhishiye byinshi kandi ibi biganiro byo nkeka ko ari ibya kera Farawo aracyarimo kurwana n'ibimenyetso 10 ngo banze babimwereke ariko ikigaragara cyo nuko ugutsinda ni uko Uwiteka kandi ibi byose ntabwo nkeka ko iyo Mana izagumya kureka Kagame na Clique bafatanyije kunyanyasa Abanyarwanda ngo bagume bakore ibi ngibi uvuga ngo ntazavugana na FDLR
ninja se ntibari kumwe na Rwarakabije FDR yarusha se ni bande ako kubera ahubwo bo wagira ngo FDR ahubwo yahombye kubibishyuza kubera ko wagira ngo niyituma aba bagenda hariya iruba yase aba FDR bya birombe bamanuka munsi bya FDR zira za Ben bizo za rubi amwe bazamuka bashaka kujya muri za zahabu za Ben na no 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 za Ben na hariya muri za hiru ya zaru hiru ya zabeni ya naho vita bunea ee hawa yo sefu dere no wababutu tere hanu hari imari yuzi tulavizi hako ni mafia hako kwa nanya gwanda menye wabigwamu kwa waraba nanya gwanda wabigwamu simu ni jangwe wala iriwa no yuwa yi kajuru tiba itawa kudemobiliza menye tsubira hari akawa namazu kugwamu ni hivihumbi agatanga kwa kumwe kuna rukuno mu Rwanda aho harimo bomburi bomburi turimo turabireba bomburi bomburi mu butegetsi turimo turabireba uri muri ibaza n'indi urimo gufata ibyemezo n'indi uyoboye urimo kwibona mu bita ivode ni wahindutse porte parole cyangwa umuvugizi cyangwa usobanura ibibazo byose ni ibintu turimo tugenda tubona ko mu by'ukuri igihugu aka kanya wabajuta icyowe nande ntabwo bamukubwira ariko ibi byose ni ingaruka zo kwinangira kwa farawo wumva ko azakomeza kwerekana ubuhanganye ariko icyo atamenye nuko Uwiteka arangije kumuvanaho za mbaraga zose uretse ko we akirwana no kugira ngo yerekane ko uko yari ameze ariko akimeze ikiba akaba ari ikibazo gikomeye cyane banyarwanda banyarwandakazi dukomeza kugenda dukurikira twe banyarwanda ngo bitonde batazwaga umutego nk'uwo mu 1994 abantu baguyemo ko dukurikije ubugizi bwa nabi mu bugenda bugaragara mu gihugu n'amagambo agenda akoreshwa cyane cyane ko mwaje kuri umuntu mu Paul Kagame yibasinga bire ubona ko ari uburyo kugira ngo batangire kumwangisha rubanda no kuba ku buryo perezida avuze ngo mazarangira nabi ngo umujenosideri ni ibiki byose twe turabizi neza ko kwavuga ngo nyina umujenosideri hatuye mu Rwanda n'ahazi kuki batagiye gutanga ibirego ejo njya nkubwira ko bari abagabo ba Kigali igihe cyose utavuga nabo bumwe bahita bakugira umujenosideri iyo uri umuhutu ugura umujenosideri waba uri umututsi bakakureba ubusambo cyangwa ngo ingengabitekerezo yo guhembera jenoside byose usanga ugenda ubibona ni icyita rusange ibirego ni bimwe icyo bahindura ni amazina gusa iyo bagufashe bagenda bagahita bashyiraho amazina yawe ibirego barabyanditse bazakoresha kugira ngo bakomeze gukandagira no gukandamiza abanyarwanda ariko byose bakaba bariringagije ko ari ikibazo cy'igihe imyaka 30 irashize nyeka ko abanyarwanda batangiye kugenda bamenya ko bagomba kuzarengera ubusu bazari kuzirengera iyo ni ibintu bigenda bigaragara cyane kamona ko umugabo akomeye kugenda aterwa ubwoba n'ibiganiro byagenda bitangwa mu cyangwa ubutumwa bwe ubuhanuzi bwagendaga bunyura mu masengero atandukanye cyane aho abapasiteri n'abishop benshi bagiye banyuza mu mirongo ya bibiri ariko berekana iminsi ya nyuma ya farawo farawo tuvuga muramwumva cya gihangange umuntu bita Paul Kagame wigize rambo yari abasirikare bahoze muri FPR baba ofisiye nibo bajya bansesa bati umuntu bita Paul Kagame aho yari yibereye iriya zambarara yibyarira abana bageze i Kigali rwose yahubutse nka rambo amapeti bitahora runda niyo mpamvu umuntu rwose kujya za Congo wagira ngo ni za filime za rambo areba ko azagenda afite abasirikare 50 bakagenda bagafata ikigo cyangwa agafata abasirikare 1000 kugira ngo afate ikigo ibi byakoze kera cyane niyo mpamvu ubona ko yashatse kongera kubikora bikamunanira agatonga ariko tumwikunira turi hano mu Uganda naho ko twabwiye ko abadiktateri bose bakoreshejwe n'aba imperialiste iminsi yabo irimo kugenda isa n'ibashirana muri hano ubona ko no kwa Museveni nawe ejo hazaza ha UPDF n'ishyaka ryiwe hatarimo kugaragara aho mu nda y'ingoma barimo barwanira iriya ngoma aho umuhungu yari afite icyizere ko anko we ngo azamufasha kugira ngo bubake igisirikare gikomeye ubwo byari kuvuga nyuma ya Kagame nyuma ya Paul nyuma ya Museveni bigaragara ko umuntu bita Muhoozi Kigali ashobora kuba yamushutse ko bazakora dilu nk'iriya yo muri Chade aho kwa Idriss Deby bamwishe ubundi umuhungu adafata ubutegetsi ariko niko gakino nkeka ko barebaga kure ariko umuntu bita Museveni akaba agenda yaragiye abicungira hafi cyane umuntu bita Muhoozi akagenda amwima chance zo kugira ngo azamuhe uwo mutwe we ibi turimo turabira kubera ko mwabonye amagambo ari hagati aterwa n'umuntu bita Muhoozi atuka Museveni ati papa wafunze umufana wanjye w'umudepite none muri fotozanya ni gifobagane n'umujura
wa mbere muri Uganda uwo mujura wa mbere muri Uganda yavugaga akaba ari muramu we akaba ari urongoye mushiki wa Muhozi. Birumva ko rero nabo batangiye kurwanira ingoma. Ibi nibyo tuhora tubabwira ko Afurika ifite ishyano rikomeye cyane, aho abantu badahitamo demokarasi bakumva ko bamwe bazajya basimbura base haba mu mahoro cyangwa baje kubica. Akaba aricyo kibazo tubona mu Uganda ko naho birimo gututumba cyane. Abantu aho bibaza bati se ejo hazaza ha UPDF n'ishyaka rya Museveni igihe azaba atakiriho bizagenda gute? Ibi ni ibintu tugenda tubiga ko iby'abanyagitugu byose baragenda bakidoderaho ubutegetsi, ariko hagira kugira ngo bazashaka kuzabasimbura ntawe ubugihari kubera yuko baragiye bigiza y'abantu bose. Twari tugenda tubona ariko no mu Rwanda niko bimeze. Muri FPR naho aka kanya birimo biracumba turabizi saha iyo ariyo yose muri buzaka turabizi no muri FPR ibibazo birimo umujyagihugu harimo ibintu bibi cyane abanyarwanda bo ntibanavuga ariko si uko batazi biba ariko buri munsi tuba tuvuga tuti ari abantu ba FPR ku nyungu z'abanyarwanda bashatse batumiza opozisiyo nyarwanda bakaganira tugakemura ibibazo tugasova uru Rwanda kwaho Paul Kagame arimo kurwerekeza bice kuzarusenya no kwicisha abanyarwanda nta kintu ushaka gukora. Turimo turirimba muri Kongo kuri ibintu bimeze diplomasi yakomejemo intambara zirimo zirategurwa inyuma yaho resolusiyo 17/46 yemeje ko UN igomba guha ingabo za SADC ndetse na UNASMONUSCO nayo ikagira uruhare mu kugarura umutekano. Bimagenda bigaragara ko SADC irimo kongera abasirikare benshi cyane, ba Barundi baraba benshi cyane, bazarendo nabo bamwe banagize amafugurwa akomeye gukoresha imbunda zikomeye ndetse harimo na za drone ufite imbundu wibazwa vuga ngo ariko bazarenda nabo ni igisirikare gikomeye. Ariko ukabona ko na fayidi sinayo ikomeje kuzana ama special force yegereza ku mirongo y'urugamba cyane cyane muri ya bice bya za Rubero manuka wegereza Kanyabayonga irimo kuba turabibona ambushi hagati ya Kanyabayonga na Rubero mo hariya hagati ya Rucuro na Rubero hakaba harabayemo mino minsi ingahe ishize harabayemo ambushi zahitanye abasirikare 100 hariya. Tukaba twongeye kubona muri kote hariya muri Sake naho bacatse kugira ngo bihe gutera bagakubitwa n'inkuba zikomeye cyane zirimo bazalendo fayizi ndetse na Sadeke nayo mu buryo bukomeye cyane. Ejo bundi mwabonye ko indege zongeye koguga ikirere cyose kwereka muri kadiri nk'iyo ko kwereka ko Kagame bya bibunda bya imodoka yatwaye hariya idateye ubwoba kandi koko ziriya sikoyi ntabwo ari izo gutinya biriya kuko izo umuntu bita Putin arimo gukoresha muri Ukraine n'ubwoko bwazo kandi bafite ibyo bihanura izo ndege zose n'iki byose. Ziriya za panshi z'Abanyamerika ntabwo ari indege zo gukinishwa, ni indege nazo zakozwe zikuranye ubundi buhanga cyane. Kagame arabizi neza ko RDF irabizi neza ko izo za panshi z'Abanyamerika ziri mu rugamba hariya. Ibyo se ukabona ko umuntu bita Faci uko Abanyamerika bagiye bamusobanuza ku Metro Pen ngo abanze ashyire amahoro imbere babwire umuntu biganira imbere babwire umuntu bita Kagame ko agomba kubavanamo, aho ukabona ko umuntu bita Paul Kagame akomeje ko kubongera. Ukabona ko noneho Faci na FARDC n'abafatanyabikorwa bakomeje kwitegura intambara zikomeye cyane kandi ukaba utangiye kubona ko batangiye gusa n'abatangira gutanga sinyari haramambushe arimo kugenda kubitwa akagamo abasirikare benshi ba RDF M23 UPDF aho barimo gukubitwa. Ukabona ko ari abantu benshi cyane ndetse za drone zagarutse mu kazi zirimo zirakora ubutasi bigaragara ko mu minsi iri imbere zizatangira no kugira amasibure zikubita kandi kuko ni mu gihe urebye ambushi zikubiswe mu minsi itatu ishize ukareba umubare w'abasirikare ba RDF 23 bapfiriye nta kabuza ko byanze kunza imindi tekinoloji cyane cyane ko tubizi ko igihugu cya South Africa gifite tekinoloji yo mu kirere ikomeye cyane kandi ukabona ko bakomeje kongera ibikoresho. Izi ntambara ni intambara zikomeye cyane ku buryo ugiye gushyira ku munzani RDF ukareba niba ingabo zigiye kuzahangana nabo nuko ibintu bimeze wavuga uti Paul Kagame ashobora kuba arimo kwikurura intambara Kigali. Umuntu bita Faci yabwiye ati ngiye nshobora kuzamura sa nibereye hariya igoma abantu babicira inkeri ariko ibintu biragaragara feasibility yabyo irigaragaza ko
mu gihe runaka nibabishaka bagatangiza intambara nk'uko Faccio yavuze ati ninzatangira gutera ibibombe bya mbere Kagame azaba atakiri ariwe uyu munsi rero ntabwo uza harara nawe asigaye ari mu myobo nka Saddam Hussein cyangwa umuntu bita Gaddafi mu minsi yabo ya nyuma nawe ntacyo ugaragara we yavuye ngo ararahe yagize gute pe kuko ubwo nawe arabufite icyovu yarimutse ni ibintu rero mugera ngo nako mu by'ukuri bitoroshye cyane ariko kumwe akomeje kugenda igaragaza ndetse na Sadek bigaragara ko kuva rero yurenye yabihaye umugisha ntabwo mbona uburyo Kagame na RDF yiwe na M23 bazarwana izi ntambara cyane cyane ko tubona ko intambara karondora iri mu nzira nta byinshi mbivugaho ariko ibyo twagiye tubabwira n'amaoperasiyo arimo kugenda aba mambusha agenda aba n'ibikoresho bigenda bimanuka ku mirongo y'urugamba nkeka ko ifirimbi nivuga ikibuga gishobora kuzacuramo banyarwanda murabizi neza niba Fides imaze gushyira ku mirongo y'urugamba basirikare barenga 150 harimo wazanye n'utazi umubare wabo wenda nk'ibindi 100 harimo abarundi bagira mu 12 tutazi Sadeke nabo abigendeza ntawe wazi n'abandi abantu batazi wikoreshwa mu bigenda bimana mutapfa kugamye bashobora kuzamahesha abanyarwanda gusa nta kindi ariko ikibazo ni biba bifobagana by'abadepite n'abasenateri bidashobora kuvugira rubanda cyangwa bibwira umwete kuko intambara agiye kuzanyuzamo ari ikibazo ni biba abajenerali bidashobora kubwira sebuja ko ibintu bagiye kujyamo bidasobanutse ni biba abakoroneri badashobora kumva ko bagiye kuzapfira ubusa no kwicisha abana ba rubanda ku busa kandi nyuma y'igihe n'undi bakazavamo kurebye abana bamaze kugwa muri kongo biteye ubwoba biteye n'isoni kuko n'umunsi barimo barapfa ikibazo gikomeye cyane kandi kongo uburyo imuteguramo intambara ntabwo izaba ari intambara yoroshye ni intambara izaba ikomeye cyane twagumye kugenda tubivuga ariko nyine tugubacecetse ariko dukomeze turebe tugumye tunagaye abantu muri diaspora bari aho ngaho ngo barimo baraserebura insinzi mu gihe umuntu bita mwene Rutagambwa igihe bagiye kuzijyana mu ntambara kandi kandi ino ntambara ikorosinze imipaka banyarwanda muri hanze muri diaspora mwirwa muhamagara abo bene wanyu ngo barakomeye niko ko hari igihe muzigaye kuba ntacyo mwakoze kuba ntacyo mwavuze kugira umuntu umwe n'inyungu ze z'umuryango we ndetse n'igihugu zizicisha abaturage kuko ibi bintu muri Kongo hamaze gupfa 12 uko bateza intambara hariya nabo bazibateza kandi bimaze gutegurwa neza kandi Kagame akagera kuri iyo etape ashobora kuzavanwa ku butegetsi nk'uko bakadashi babo bantu ibimenyetso byose birahari ariko ibifobagane indindagire za Paul Kagame uko ajya bitubwira nyine Kagame muzamugaye ibindi amazina yo kubwira bariya bamufasha arayafite itangiye abita ngo ni ibifobagane ni impumbafu bageze noneho ngo kundindagire ibi ni ibibazo bikomeye cyane abanyarwanda n'abanyakazi kandi tuba tuvuga gutyo biba binabaje kubona tuvuga ibintu nk'ibi ngibi imyaka itatu igashira abantu bacecetse birirwa ahubwo baza gutukana ku matwiti bagira gute ngo guhemo bararwana intambara Kagame akabashuka ngo bashire ku bwoba ngo baze ngo kurwana intambara ariko tukababwira ngo ikinyoma n'ubugome ntabwo bizigira bitsinda urukundo n'ukuri kuri radiyo ubumwe turi urukundo kuri radiyo ubumwe turi ubumwe tuvuga urukundo twigisha urukundo twigisha kubahana tukigisha gukunda igihugu atari ibya Paul Kagame byo kwikunda n'agatsiko nta click bafatanya kunyanyasa abanyarwanda no kubashyira mu kaga abanyarwanda kazi iyo kari ibintu tubona ko tuzinjira mu bikomeye cyane kandi abazaba ariho hari inkuru bazavuga bageze mugabo kigwari wikunda n'umuryango we ngo ntatekereze ku nyungu za rubanda nyamwinshi inyungu z'abanyarwanda nongera mbisubiramo harabibe cyangwa Kagame ngo ntacyo azavugana na opozisiyo yo hanze hari igihe bazabishaka batakibibona niyo mpamvu buri munsi nkunda kuvuga ngo Kagame na FPR afite byinshi byo gutanga bagatanze inda y'abukuru akaganira n'abanyarwanda inzira zikigendwa ko hari igihe amadirishya n'imiryango byose bo ubwabo bazabyifungira bakaba batakifite ayo mahirwe umunsi waba tubiturika wiringiye umwana w'umuntu avumwe ndakubwira ngo abiringiye Paul Kagame kwa kuniringiye nk'umunzu bwa kiriya gutamaza abantu bazumirwa
dore facu mwasuzuguye yaho diplomasi yigejeje yabimaze iki se mwaba mwararwana iki mwaba mwarakora iki nimba mwumva ko muzasiga musenye nibyo abanyarwanda bagezeho bajya biyumvisha ngo ibyo Kagame ngo yagezeho no bya byose byubakwa n'abanyarwanda ni amaraso yabaye n'abanyarwanda ngo yateje intambara muri Kongo yibiruta ubuye nuko araza arubaka uzi ibihumbi by'abana n'abanyarwanda baguye hari zapfaka zimfubi za ziriya ntambara kose akabi babyungukiyemo bamubaraka babyungukiyemo baratunga za miliyari akoza abana b'abanyarwanda babiguyemo izi ntambara zose bagiye batera kandi tubona ko bikomeye cyane abanyarwanda mukomeze kwirinda nkunda kuvuga buri munsi ngo banyarwanda muzirinde kuko ikigaragara cyo FPR ifite gahunda ndende ifite gahunda zigaragara ko ishobora kuzajyana abanyarwanda mu bwicanyi ariko ibi byose nkeka ko ari benshi bazabibazwa cyane cyane ko buri munsi ntawe uzitwaza ngo ntiyabimenye kuko twebwe kuri radiyo ubumwe buri munsi tubabwira ngo twigisha urukundo twigisha ubumwe twigisha ubumwe n'amahoro mu banyarwanda kandi abo bose bagumye kunangira badepite mutavuga basenateri mutavuga sikoyini zibasura muzavuga bajenerali bakoloneli mutavuga mudakora igikwiye ngo murengere igihugu za panjeni zibasura za drone CH4B nizibasura muzavuga ikibabaje tumuvuga nyuma kuko umaze kwicisha abantu benshi kandi si imyabareba aya mahirwe mugumya guharwa mu Kayanga hari igihe bizaba bitagishoboka ngire mutekereze ejo hazaza hanyu murarengera igihugu muganire n'abanyarwanda cyangwa muhitamo kuzapfana n'umunyagitugu cyane ko Kagame yavuze ko we bazarwana nk'uwiyahura ngo ntacyo arengera naho abanyarwanda bageze ngo ntacyo turengera tuzarwana nk'abiyahura kabare bati kare twara kayogoje ntaho twabungira tugomba kuzarwanamo tukarufiramo ariko icyo batamenya ni uko ikibuga nikimara kwicurika imikino muzahinduka kandi byo turabizi batarimo kubona ko insinzi turimo tuyikoraho baba bibeshye cyane iyo nzira ikunda kubwira umuntu wita Paul Kagame baramubaje bati bakeneye porosesi aragina ati ngewe rwose batandashe ngo baze bamutwe ntibishoboka uyu munsi ubu none ari hehe marigisha urukundo ubumwe n'amahoro mu banyarwanda nshuti roza radiyo ubumwe reka duhagarikiye aha ngaha dukomeze dukurikirane mu bibera mu karere hari amakuru ubu ntakirimo kugenda mbaha menshi cyane mba nibitseho y'ama operasiyo ari yankuru mbabwiye ko ibikoresho byarangije kujya bigomba kujya indege mu kirere zatangiye ubutasi ushobora kutakubwira ngo ni ryari azaba ari kuwa kangahe azaba ari saa ngahe ariko igihe icyo ari cyo cyose ishobora kubyara inyana kandi batitonze yanavukira no hakuno y'umupaka ariko ibyo byabibabaje cyane kubona dufite twagira aho twinjira mu ntambara nk'iyi dufite abajenerali 54 bakagombye kugira icyo bakora dufite abakoloneli ntazi umubare bahisemo kuba bakabadi bakanokenyege ba jenero kenyege bashobora kwemera bakagira ngo muri rupfu muzatwikwa n'umuriro kugira ngo inyungu za mwene Rutagambwa n'aba imperialiste bagere ku migambi yabo yo kunyanyasa no guteza ibibazo mu karere ariko ibi byose ntabwo bizakunda kubera ko Uwiteka arahari kandi buri munsi nk'uko twabivuze ngo agahora gahanze aho niho Kagame yiza atekereza Kagame na Click na FPR na Bruno Kagame bafatanyije aho niho kubiza batekereza ko hari igihe Kongo izabageza ku iki gipimo ubona ko yabagerageje kubashyira muri kona bakubitiramo akaba ari ibintu bikomeye cyane aho tuvuga ngo banyarwanda nibona akazi muhaguruke mwitekerezeho kandi murebe neza mutazagwa mu mutego w'umwanzi ibintu Habyarimana yigeze kubivuga abwira abanyarwanda ati iyi myiryane mubona hano muri Kigali
ngabo bakombosi bakubita ngo intera ubu inkwenda bari muri MLND, ngabo muri PL bakubita bari muri ngo muri CD, ngabo ibiki byose buriya bose bamutega umwanzi wo kurwanya yo kugira aho bita umwanzi wo kubahanganisha kugira ngo abace muri humwe. Ibi rero nibyo abanyarwanda bagomba kwirinda hatazagira ushoroga mu bwicanyi, ariko ngo tumanije kubabwira ko bazamutsira bazapfana ariko icyo batazi ushobora gukubita bombe imwe cyangwa ebyiri akifatira indege mfite eshatu agakubitamo abo bana be n'abuzukuru n'inshuti ze bakigendera, abandi bagasigara bota umuriro. Ibi ni ibintu washobora kubabura, ari mpamvu tuvuga ngo umunyarwanda w'igifobagane, umunyarwanda w'igipumbafu, umunyarwanda w'indindagire, nk'uko Kagame yabivuze yabibise, niwe watekereza muri iyo sanse ngo tuzarwana kuko atagereranywa irimo bitegurwa. Banyarwanda ibitekerezo nize ko amateka y'ibyahise ari cyo yabigishije, kuko aba bose bari mwe bazashyirwa mu ibi bintu by'ubwicanyi by'ubugizi bwa nabi banaburimo bamwe n'aba babishyigikira nicyo imiti izababaza kandi ari n'icyo amateka azababaza. Banyarwanda bantu bo muri diaspora mwe mutwite abanzi kugira ngo intumwa mu gihe cya Nowa arimo yubaka inkuge abwira abatuye isi ati imvura izagwa muze mumufashe tuyubake vuba vuba tuzabona aho tuzahungira, baramusiga ngo umugabo yarasaze akwiriya zimwe dutangiye kubera ku buryo Kongo irimo kubaka diplomasi iri muri gere diplomatike gere mediatike ndetse na ekonomike. Abantu ba Kigali baravuga ngo France kwa ngo komanda France wa kuri radio umwe ngo yataye umutwe ngo arimo ararota. Uyu munsi wa nyuma y'imyaka ibiri UN yavuze ngo iki bakubite kunguru apigwe, abo nibo Batanzania bayobozi kunguru apigwe. Banyarwanda abo twatangiranye ibiganiro imyaka ibiri n'igice irashize, muzambwira ikintu nababeshye intambara nayo idizayininze ndanarusha biriya bifobagane byo muri byo mu RDF biri hariya kimihurura muri edikote ya RDF uburyo bapanze intambara naripanguye kandi mubona ko byagenze. Nagiye mbereka fact y'imbogamizi bazahura nazo, mbereka nako bazarendo bazavuka baza kuvuka mubareba ibyo byose narivugiye kuri radio hano ubumwe murabizi banyarwanda. Nyarwanda icyo nababeshye ni iki? Koroga kagasuzuguro kabo no kumva ko ngo bagomba kugira gukanda umutsi ngo no se jamais ngo hari igihe bihinduka. Ko ndabona ibyo muri Kongo nababwiye nifatse mwamwibeshyeho, uriya mugabo ni umupolitisiye kandi ni umuntu bigaragara ko ari umuvisionnaire, yarebye kure yitegereza Paul Kagame amenya faiblesse ziwe amenyere na potefoli ziwe, arangije yangaja intambara Kagame atashoboye kumetiriza ko Kagame uriya yashatse kuyimukuriramo faciwe yashoboye gukasa roje cyangwa umukino wa Paul Kagame, akaba ariyo mpamvu urimo kubona ko ibyo Kagame byose yakoze yabihombeyemo. Ahubwo ba imperialist bamuhaye amafaranga bazi ko intambara ari icyumweru kimwe ukwezi kumwe kuma akaba arayifite, rubaye bagacukura nk'indi myaka ingahe, ibyo byose byaguye mu mazi mu by'ukuri kubera ko iyi ntambara imaze imyaka ibiri kandi intambara irahenda, imaze guhita n'abanyarwanda benshi cyane, imaze gutwara byinshi cyane. Rero tuvuga ngo mu by'ukuri banyarwanda nubwo mugumya guceceka turabizi ko mu mitima yanyu irimo, ariko nyarwanda nibyo navuga ngo ni inyama mbi, baraho baracecetse ikibi kikaza bakireba. Ubundi Malcolm X niwe wavuze ngo ikibi ni ikibi peimporte waba ugikosa, yaba ava mu bwoko, yaba ava mu karere, yaba ava mu idini, ikibi ni ikibi utitaye ku wagikosa cyangwa wakivuze. Iyo utangiye kuzamo iby'akana ka mama wumva
ngo ni yako wanje no ngaye generali ngo tugomba kumushyigikira no tumuvuge nabi n'ubwoko bwanje buriya ni twebwe rwose tugomba kumushyigikira n'ubwo arimo gukosa no gukosa ariko iyo bishe abakongomani bakivanirayo bikota tukiyubakira amahoteli menshi nta kibazo ariko ibi byose birengagiza ko nta mahoro y'umukire ukiriye mu mariya n'imiborogo y'imfubyi muri Congo ntabwo bishoboka hari ikiguzi kandi icyo kiguzi basadamu baracyishyuye barimbuye imbaga bariya bakadafu nabo imbaga bagiye barimbura kandi abantu bose bayobora muri buriya buryo totari igihe kiragera bakishyura ni impamvu mvuga ngo nyabagabo akazi ntimuzabe umutego wa FPR bwo kuzabaryanisha uko byo kugenda ibyo izagenda bo barabizi bakomeje kubereka inzira babinyuzamo kugira ngo ibibazo birangire ikibazo cyo mu karere k'ibiyaga bigari kizakemurirwa i Rwanda aho Kagame arimo kuzarwanira na opozisiyo iki gihugu tukakigangahura kubera ko amashitani yaragiteye kuva Paul Kagame na FPR iwe batera bazi ko bagiye kuzana amahoro baje kugira ngo bubake n'abandi igihugu ko mwayibonye ubwo yarituraga umukuru w'igihugu Nshimiyimana kugira ngo yifatire ubutegetsi ibi byose bakabona ko ibintu byagiye bikurikira abantu akinjiramo iby'amoko akinjiramo iby'uturere akinjiramo iby'amadeni n'ibiki byose ibintu twagiye tureba aha kanya ukabona ko ingoma mu by'ukuri igeze aharindimuka aho uribaza uti ibintu bizagarukira hehe ariko kandi twakomeje kujya tubikurikirana tuzi n'uko izi politiki mpuzamahanga zikinwa turabizi neza ko ubutegetsi bwa Paul Kagame sinzi ushobora kuzabusova ariko igeze aharindimuka ko nabwiye ngo buriya iyo uzamutse arahugira ntube waharenga ugatangira kumanuka iyo kuri shite ya karandegere rero niho Kagame ageze na FPR yiwe bari muri cya kibasi nababwiye kidafite bureke kidafite fure kirimo kimanuka muri buranga ubwo urumva nawe ko ibintu bimeze aba kiri muri icyo kibasi ikigaragara ni uko hari abakomeza kucyurira icyo kibasi turabona bamanuka i Kigali turabona bohereza abana babo ngo bajye kwiga ubugizi bwa nabi turabona birirwa ngo batukana ngo barebe ko bose barwana natwe tuba tuvugisha ukuri ko twabwira ngo twebwe ntacyo muzakora ngo duceceke kubera ko twebwe twigisha ubumwe twigisha urukundo twigisha uburenganzira kubaho ntacyo wikanga kubaho utumva ko usumba abandi kubaho utumva ko urusha abandi kubona ku byiza by'igihugu ukumva ko hari aba hari abantu bari hariya n'abandi ba second class bari hasi Kagame nuko na mutayibona Kagame na FPR we bagaruye ubake n'uburetwa birahari aho kugira ngo ubone umwanya ugomba kubanza ukavuga ko ari Imana ari impanga ya Yesu kugira ngo ubone ko nka ugomba kubanza ukaririmba ko adahari inka zitazongera kubyara ibyo turayibona abajenerali birirwa barira bikunenga hasi nk'abana aho umuntu bamwirukana ku mwanya ngo urakoze ngo egiserensi rwose mwe ngo rwose ngo njye nahe ibikintu nk'ibyo byose ariko tukaba tubona ko mu by'ukuri twe dukubikurikirana cyane ikizaba kibabaje ni uko twamugira inama mbere y'igihe kandi akakumva ingoma mufite dogere n'irambo ni Schwarzenegger wo mu kinyejana cya 2021 rimwe yabonye muri filime nibyo ashaka kuzakora Sabina ashobora kuba yaraciyemo Sudani bigakunda muri kiriya gihe cyabo kandi nabo uzari izo Sudani zombi nazo barongeye bateranye abo bajenerali bandi babiri nabo nta byose babikora tuba tubazi waba akeneye izo ntambara zihoramo niyo mpamvu urabona Kagame ni kopikore ibi bintu babona kina muri Congo yabivanye kwa Museveni ariko ibyo tukabona ko birimo bigenda bigira ku mwisho wabyo cyane cyane ko tubona ko iyi ntambara ya Ukraine n'Uburusiya yaje guhindura mapu ikarita y'isi yarahindutse uburyo umuntu Paul Kagame na gahunda yari afite ubona zaguye mu mazi ahubwo zikaba bigiye kuzasiga icyasha abanyarwanda ko tutazi ejo hazaza ha politiki nyarwanda igihe cyose kariya gatsiko kazakiri ku butegetsi cyo ukora bishobotse kandi bizakunda bivuga ngo abazasimbuka kariya gatsiko hazaba hari akazi kenshi cyane ko kongera kugarura icyizere abanyarwanda bakongera kugirirwa icyizere mu karere kakiri byose bizakunda ariko FPR na Paul Kagame batakiri mu nzira nimba ba
tashize ubwenge ku gihe ngo baganire na opozisiyo turebe uburyo ibibazo biri mu karere byarangira kuko tuzi ko ipfundo ry'iki kibazo riri mu Rwanda. Ariko we ngo Irambo bazarwana ni Schwarzenegger bazarwana icyo yibagiwe amaduka bahahiramo ntabwo yigeze afunga ayo mpamvu n'amafaca yagiye gushopinga nyine kandi ubushobozi bwa Congo n'ubw'u Rwanda ukobwiyahura nyine ariko birabara cyane abanyarwanda barimo kugwa mu ntambara za Paul Kagame n'abaimperialiste kugira ngo bagere ku nyungu zabo ekonomike kuko twese turabizi neza ko izi ntambara za Paul Kagame mu imyaka yose yashize ntaho zihuriye n'iby'amoko yagiye azide abiziha ni amoko ni pretexte utuye ni pretexte kugira ngo abone uburyo intambara agiyemo zizitwa afatanyije n'ibisambo by'abaimperialiste ariko twebwe turabizi yuko Kagame ari guerre ekonomike yibereyemo n'aba bampatsibihugu ba imperialiste ibisambo byahigiye kuzakenesha abanyafurika kugira ngo tugumye kuba abacakara babo noneho imari zacu zikumya kugenda kandi zitwawe na bene wacu akaba rero ari ubuhake cyangwa ari slavery n'ubundi zikomejemo kandi noneho bakoresha bamwe muri twebwe nka ba Paul Kagame abantu ba Museveni abantu nka ba Paul Biya abantu nka ba Sassou Nguesso abantu nka ba Ouattara Makisari we yaragiye kuzana kumwanya uko byagenze nk'ibisanzwe abanyamanyura kabiri dukomeze dukurikirane izi ntambara zirimo turaziba zirimo ziraza zirimo ziregera nta byinshi ntababwira nka kwa ma operasiyo hari byinshi birimo bitegurwa ariko namwe nkeka ko ibyo mubona ariko reka tubireke uzi icyo nzi cyo igihe icyo ari cyo cyose ishobora kubyara inyana abo mu gisirikare bazi icyo bivuze ubwo bukwe bakomeje gutegura bashobora kuba ini time kuko twatangiye kubona abakwe batangiye kujya batangiye kuza kwegera aho ubukwe buzabera ibi byose nibimo tugenda tureba abanyarwandakazi ariko birabaje cyane kubera ko nta munyarwanda ukunze u Rwanda wakwifuje intambara ariko bifubagane n'izo ndindagire zo zizakubwira ko ngo bazarwana ariko abatazi ububi bw'intambara ni abatarayibayemo kandi kuko ni mu gihe barimo barenjoyinga abenshi babisahuriyemo basahura mu nduru mu gihe hari benshi babiguyemo nk'ibisanzwe rero mwakumwe nanjye François Mutuyo nk'ubuyobozi bwa radiyo y'ubumwe twongere dusuhuze abo muri MRCD dusuhuze abo muri RRM dusuhuze abo muri PDR Ihumure dusuhuze abo muri RBB abafatanyabikorwa bacu bakomeye cyane tuvuga ngo buri munyarwanda wese aho ari yaba ari mu ishyaka yaba ari muri sosiyete sivile buri wese nakore igigomba gukorwa kandi mu bushobozi bwe kuko tubizi yuko Renew Faire Force nidushyira hamwe twese tuzatsinda aho tugumya kuvuga ngo aho uri niba uhinga hingira impinduramatwara niba uri umupasiteri bwiriza impinduramatwara niba uri umubishopu bwiriza impinduramatwara niba uri umuganga vurira impinduramatwara mu byo mukora byose no mu gutekereza mutekereze kuzubaka ejo hazaza heza hatari aha Paul Kagame wo guteza ibibazo karere byumvikana ko bigaruka bitujyana n'ingaruka ku Banyarwanda murakoze rero nawe da Dukeneye amahoro muri Afurika ku isi yose dukeneye amahoro